Hello, hello friends and family, mumeze mute ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye nese yuko rero mumeze neza nanjye meze neza ndashima Imana. Uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni tugiye gukorana cyangwa se gutegurana icyo bise salade iryoshye cyane irimo ibintu bitandukanye. Ibimeze neza cyane pe. Noneho rero ngiye kumanza mbereke ibyo ndi bukoreshe byose. Ahangaha rero mfite leti nkeya ziringaniye, nkagira cocombre imwe, ndakoresha na pome imwe y'umutuku. Ahangaha rero mfite na karoti imwe nayihase gatoya karinganiye, ndaza gukoresha na avoka imwe ntoya. Ikindi ndakoresha rero ndakoresha n'urunyanya rumwe, ndi bukenere n'igitunguru, ndakoresha icy'umutuku, urabona ni kimwe cya kabiri cy'igitunguru gitoya kiringaniye, ndakoresha na fromage cyangwa se cheese. None ikindi ndakenera ni amagi abiri. Ikindi ndi bukenera ndakoresha aya mavuta ya argan oil, niyo ndi bukoreshe, ntabwo ndakoresha olive oil, nkoreshe n'iyi ngiyi balsamic vinegar. Reka rero n'ibi ngibi urebye ndi bukenere. Ariko ikindi ndi bukenere ndakenera na white pepper iyi ngiyi. N'ibi ngibi rero ngiye gukoresha ntegura salade yacu y'insirimu iryoshye cyane imeze neza. Dutangire rero. Iki gisorori rero nicyo ngiye kugenda mbishyiramo, nimwo ndategurira salade yacu. Ntangiye rero nka tareti, ndagenda nka taduto turinganiye. Leti rero ndangije kuzikata, yuko se dutoya nitwo tuba ari twiza kurushaho. Iyi rero ni kokombre ngiye kubanza nayihata mbone nayikata. Ikindi ibyo ndi gukoresha byose nabyogeje ndetse cyane. Iyo bigeze kuri salade bisaba kugira isuku nyinshi kuko ibintu biba biri buribwe ari bibisi bisaba isuku cyane. Kokombre rero ushaka ushobora kuyikata utayihase, njyewe nayikase, biterwa nyine n'uko bishaka cyangwa se ukubikunda. Niba uri kureba iyi video warakoze subscribe, ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe, please ndagusabye ikore kugira video yose na uploadinze ujye uyibona. Noneho rero ngiye gukata na karoti. Ku bantu bashyashya rero hano kuri Lede TV show, njyewe nitwa Lede, nongeye kubaha ikaze. Karoti rero nazo ndazirangije, icyo ngiye gukurikizaho ngiye gukata igitunguru. Ikindi ku bantu bashyashya kuri Lede TV show, nshisha ama video atandukanye yiganjemo uko wateka inteko zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye, buri kimwe cyose kijyanye n'igikoni ndahanga ku bwanyu. Hagaca ama video ya vlogs, ama stories, imikino n'ibindi byinshi kandi byiza bigiye bitandukanye, ama tips atandukanye agenda dufasha mu buzima bugiye butandukanye bwa buri munsi. Ukore rero subscribe kugira tujye tubana mu ma video menshi agiye atandukanye. Noneho n'urunyanya rero nuko nguko ngiye kurukata, ndakata dutoya turinganiye, ntabwo nshaka ibintu binini. Noneho ikindi kiza iri gukata salade bisaba ibintu byose ugenda usa nk'ubigira
Ubuse nabivuga ngo iki bimeze nyine kimwe niba ari ibintu binini byose bibe ari binini niba ari ibintu birebire byose bibe ari birebire niba ari utuntu duto twose tuba duto niba ari ibigufi nyine ise nibwo nyine ububona ko igaragara neza uko wayiteguye iyo bisa udafashe ngo ufate udutoya ufate ibirebire ufate ibidakase ugenda uvanga biba byiza iyo yose nyine uri kuyikata bijya kumera kimwe iyi pomme nayo rero ngiye kuyikata nyihate yo noneho icyo ndi bukore ntabwo ndi buyikate nkuko nagiye nkata ibindi kubera ari kamwe kandi kari agasukari kayo iyo irapye iba nziza cyane muri salade biba byiza rero kugira ukatiremo dutoya ahubwo ukayirapa kugira nuza kuvanga salade hose kaze kumvikanamo agapombe noneho rero ngiye kuturapa ariko uramutse utaturapye nabwo uri bushobore kudukata utuntu duto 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 cyane nabyo ni sawa nta kibazo niba rero usanzwe uri umuntu n'ubundi wikondera salade utajya gukunda gushyiramo agapombe ujye ushyiramo agapombe uzumva itandukaniro hari ukuntu nyine kongerera salade yawe icyanga noneho ngiye gukata avoka ariko musigaye mubona ukuntu ibintu byose nta kintu na kimwe cyasigaye kidahenze kera twajyaga tugura amavoka ku mafaranga make ukaba wabona avoka y'ijana avoka ya 200 300 ariko nazo zarahenze udafite amafaranga ubu ngubu 500 ntago wapfa kubona avoka avoka zisigaye nazo zihagazeho sinzi niba zitakera wenda nk'uko zeraga mbere ntabwo mbisi pe ibintu bisigaye byarahenze hahandi ujya mu isoko ukabona nta kintu nyine na kimwe wavuga nyine ngo kirahendutse ugasanga ibintu byose ibiciro byaruriye nk'akavoka gatoya kanyuma ntushobora kukabona ku mafaranga ari munsi ya 400 noneho rero ngiye gukata fromage ntabwo ndayishyiramo yose ndashyiramo agace iki gihu cy'inyuma rero ngewe ndagihata nkakijugunya ya magi rero na ya tonoye icyo ngiye gukora ngiye kuyakata manze nkureho tuno duhu tw'inyuma na turiya tw'imbere ntushyire ku ruhande natwo ndaza kudukoresha ukwatwo
Noneho rero twatundi tw'imbere ngiye kuturapa. Noneho ngiye gushyiramo white paper, ariko ntabwo ndi bushyiremo nyinshi. Ushobora kudakoresha white paper ugakoresha black paper, nta kibazo, ariko nyine ntushyiremo nyinshi ku buryo nyine iza kumvikanamo cyane cyane. Noneho rero ngiye kuyihindura mu kindi gisorori, akangaka yari irimo ndabona ni nyinshi, ntabwo kuyivanga neza byamera neza nk'uko mbishaka. Niyo mpamvu nyishyize muri iki ngiki kinini kugira nze kuyivanga neza byoroshye. Noneho rero ngiye gushyiramo argan oil. Aya mavuta ya argan nayo rero navuga ko akora nka olive oil, nayo kuba wayakoresha ari mabisi ari na menshi nta kibazo, kandi abaryoshye cyane, afite n'impumuro nziza. Noneho ngiye gushyiramo na balsamic vinegar, ntabwo ndi bushyiremo nyinshi cyane kuko iyo ushyizemo nyinshi cyane bihindura ibara cyane, ugasanga byabaye umukara n'icyangwa ukumva ko cyakabije cyane, bisaba ushyiremo iringaniye. Noneho rero ngiye kubivanga kugira byose nyine byivange neza. Iyi salade rero rwose y'amagi ibiryoshye cyane, niba uri umukunzi wa salade nawe uzayitegure nk'uko nabiberetse, ushyiremo ibyo naberetse byose, wenda amavuta utayafite ushobora gukoresha olive oil nta kibazo, ariko uzayikunda, ibimeze neza cyane ifite icyanga. Noneho n'iyi ngiyi balsamic vinegar yongera icyanga cyane, ziba rero zitandukanye, hari ibisukika cyane ubona ari utuzi, ariko iyi ngiyi urabona ko ibijya gufata ijya kumera nyine nk'ubuki mu gufata. Iyi ngiyi rero ifata niyo iba ari nziza kurusha za zindi ziba ari ziri mu macupa manini ariko zisukika zimeze nk'utuzi. Nujya kuyigura nakubwira kugura iyi ngiyi, niyo yaba nziza kurushaho. Kandi uramutse nayo utayifite ushobora kuba mu rugo wakwikorera dressing sauce y'amasalade, akaba ariyo wakoresha bitewe n'ibyo ukunda, akaba ari byo wakoresha dressing sauce. Nayirangije rero ngiye kuyisubiza muri iki gisorori kibonerana. Sinzi niba ari abantu bose, ariko njya mbona agasalade kari mu gisorori kibonerana kaba kagaragara neza kurusha uko kaba gateguye mu kintu kitabonerana. Nta gisigaye rero, salade yacu yarangiye, ushaka wayituyirya nonaha. Ikindi hari abantu bakunda agasalade nyine gakonje, wamanza ukayishyira muri frigo noneho ukaza kugafungura nyuma kajemo ubukonje, ariko udakunda nibyo ngibyo bikonje, uku nguko imeze rwose, ni ukuhita ushyira ku gasahani ugatangira ugafungura salade yawe. Mwakoze kubana nanjye rero muri video y'uyu munsi, Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza, tuzongere guhurira muri video itaha. Ndabakunda, ciao ciao.